Nongeye kubaha ikaze mwe mwese mudahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro bya Razo TV Show Emmanuel. Nongeye kugezaho amakuru by'umwihariko aho ngiye kwibanda ku gihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda gikomeje kugenda gisa nk'aho gitegwa imitego n'ibintu cyangwa se n'imitwe yitwaje intwaro myinshi cyane igenda ivukira mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Rero iyi nkuru iragira iti kurota urya n'ibivuze ko ubyuka igifu cyuzuye inzozi zashinzwe cyangwa se inzozi z'abashinzwe umutwe wa FRD cyangwa se FNL na DAZISA nizaguye mu muyonga. Ibi ngibi rero bivuga ko umutwe wa politiki ndetse n'umutwe wa gisirikare wavukiye kuri internet ugashingwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ngo waba ugiye guhagarika cyangwa se gukuraho ibyashyizweho byose ibyubatswe n'ingabo cyangwa se na FPR inkotanyi. Uyu mutwe amashira kinyama avuga ko uyu mutwe cyangwa se ivuka ry'uyu mutwe ngo y'inyeshyamba wiswe FRD washingiye kuri internet utangira ugaba cyangwa se utagira umugaba ndetse n'ingabo zitagira umutware nk'uko yamvugo ijya ibivuga. Rero bigenda bigaragara ko nta wundi cyangwa se nta muntu washobora kuba yashinga umutwe wa politiki udafite umugaba ngo ubishoboke. Uyu mutwe benshi matavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda banaketse ko yaba ari imigambi ya FPR yo kugira ngo bose babanze babashe kwihuriza hamwe bityo babashe kuba bagira cyangwa se barebe ko babasha gufata ubutegetsi ngo bareko FPR yaba yarabikoze ibi mu rwego kugira ngo ibashe kubifatira. Rero bivuga ko uyu mutwe wa gisirikare uvuga ko ugiye kubohora u Rwanda ku ngufu kuko FPR yanze ibiganiro n'imitwe yitwaje intwaro itavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Uyu mutwe wavutse utagira ishami rya politiki mu gihe bimenyerewe ko ubusanzwe ari ryo ibanza hanyuma hagafungurwa irya gisirikare nyamara uyu mutwe wose ko ubyagenze. Uyu mutwe w'ingabo rero wasobanuwe n'uwitwa Bicahanga watwerewe ku uyu mutwe unyuma y'imyaka itageze kuri ibiri ari mu buhungiro. Icyakora biracyahaga ko byaje kugaragara ko hari impamvu y'uko uyu mutwe wa FRD ufite n'umuvugizi uyu mutwe utwererwa Pasteri Clement cyangwa se Christine waje avuga imyato izingabo. Cyakora nawe biragira avuze ko atabirimo. Uyu mutwe ugenda ugaragaza ko cyangwa se ugenda ugaragara hirya no hino mu bijyanye n'ubufatanye cyangwa se n'imikoranire mu bya gisirikare n'umutwe nyeshyamba wa FDLR. Ibi kandi byatumye bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda gukora bikubwiye haruguru batangira kugira ubwoba dore ko bagiye bavuga ko bishobora kuba ari FPR mu rwego kugira ngo ibone uko ifata abari mu buhungiro cyangwa se abanzi kwemera gukorana nayo. Rero Pasteri Clement yabishyize hanze atangaza ko yashinze ishyaka ryitwa MLD Muvoma yewe ayiharanira Repubulika na Demokarasi gusa mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu Pasteri Clement yagaragaje ko izi ngabo atari abaringa kandi ko yaziboneye n'amaso ye nk'umunyamakuru. Yahise yemeza ko uyu mutwe ari we uyuyoboye ndetse kandi yemeza ko ari wo nyiri ziriya ngabo zashinzwe za FRD. Aha rero niho tubonera ko uyu mugore atari we nyiri ziriya ngabo ahubwo ngo ndetse byagaragaye ko uyu mushinga hari abawuteguye aribo aba tugiye kuvuga hano hasi. Hakizimana Emmanuel ubarizwa mu gihugu cy'Ubufaransa wanabaye umuyobozi wa FDLR uyu mugabo anashinjwa ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda. Rero hanyuma hakaza Hakizimana Joseph ubarizwa muri Canada nawe bijya bivugwa ko yaba yarakoranaga hafi na bamwe mu bafite imitwe ya gisirikare hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Nyuma hakaza Bazibizi yaremyeje Jerome usanzwe aba muri Dubai. Uyu nawe bivugwa ko yaba yarigeze kuba umupadiri gusa akaba n'ubundi yarakoranye n'umutwe witwara gisirikare cyangwa se n'umutwe w'inyeshyamba wa FLN wigeze no kugaba ibitero ku Rwanda mu mwaka 2019 ugakubitwa uruhenu ugahunga cyangwa se ibyawo bikarangira nyuma yuko abayobozi bayo bagiye bafatwa. Aba rero nibo bari inyuma y'uyu mutwe wa gisirikare cyangwa se ubarizwa kuri internet. Aba kandi bakaba barigeze gusohora itangazo hari bugufi hano muri Gashyantare mu mwaka wa 2023 bavuga ko bahuje imitwe y'inyeshyamba ariyo RUD urunana FRN n'indi mitwe ifite amazina atazwi rikaba ryarashyizweho umukono na
Atanazi hakiza mungu huyu wari umuhuza bakaba baravugaga ko bakoze umuryango bahuriyemo bose umwe mu mitwe bavugaga ko bashoboye guhuza irimo FRN yari ihagarariwe na generali major Alex Kwizera bakunze kwita Jeva Rudi Runana yari ihagarariwe na Colonel Faida naho FRRM yo yari ihagarariwe na Twihangane Pacifique Sharif naho FPP yari i generali Dani FRD wayishyize umukono kuri iri tangazo Harerimana Silvestri naho FND ni Colonel Masengesho cyakora iri tangazo rikamara gusohora rikimara gusohoka abayobozi bwa Rudi Runana na FRN bose bahise basohoye itangazo ryamagana ibi bintu banavuga ko ntaho bahuriye nabyo yewe mugakungurira abantu kwinjira mu muri muvoma yabo bavuga ko bari kumwe na FDLR na FRN gusa cyakora ibi ntabwo ari byo kuko abanyiri ibi mitwe bagiye bahakana ko babakorana n'uyu mutwe wa FRD bicahanga rero ni witiriwe izingabo ngo ubusanzwe abarizwa mu ishyaka rya RRM rigaragariramo na Twihangane cyangwa se Pacifique Sharif rikaba ari naryo rishaka cyangwa se ari ishyaka rishyigikiwe n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero iri shyaka rikorera kuri internet rivuga ko ryiteguye kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda rikaba ryifuza kuzakora ubutegetsi bwe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame icyo nabwira ni uko harimo Emmanuel Hakizimana twavuze haruguru wegereye abarundi mu gihe umubano w'u Burundi n'u Rwanda utari umeze neza mu rwego kugira ngo areke abarundi bamuha ingabo cyangwa se n'ubufasha ndetse bakamuha n'inzira ibasha kunyuramo ageza ingabo ze mu gihugu cy'u Rwanda aka kanya rero biravugwa ko iyi mitwe yitwaje intwaro ngo yaba irimo irakora cyane kindi gisa nko kurota urya bugacya wibwira ko waba wahaze ngo nyamara ngo igifu kirimo ubusa ubikimeze nkuko wagiye kuryama bimeze leta y'u Rwanda ikoje kugenda igaragaza ko yitegwe cyangwa se itegeje umuntu wari wese uzahirahira cyangwa se uzagaragaza ko yifuza guhangana n'ubutegetsi bw'u Rwanda cyangwa se n'igisirikare cy'u Rwanda cya RDF ngo gihora kinyotewe intambara ku muntu wari wese wahirahira cyangwa se wagerageza gutera igihugu cy'u Rwanda byabwoga ko rero zino nyeshyamba zishobora kuba zarageze muri Nyungwe aho ziteguye kuba zahangana n'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se n'ingabo z'u Rwanda ariko ngo ibi nabyo ngo ni ibinyoma bitewe n'uko RDF yo nta kintu iratangaza ndetse RDF habaye hari igihari yabitangaza kandi ikanabigaragaza RDF yagiye igaragaza ko ndetse nk'uko binagaragara iriteguye kandi ahantu hose ku mipaka y'u Rwanda umutekano urizewe nubwo bano batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda bakorera hanze cyangwa se no kuri internet cyangwa se zirambara aho bakora kuri internet bagenda bagaragaza ko baba ngo bafite umugambi cyangwa se n'imbaraga zo kubasha gufata igihugu cy'u Rwanda ariko bayiherereye kera na magingo ya ngaya byaranze ariko ikintu kigaragara cyo nuko igihugu cy'u Rwanda n'ubundi kigifite umuhate ndetse n'igihe cyo kubasha guhangana n'abantu bakoreje kutavuga rumwe n'ubutegetsi bwacu dube ko bagenda bakwiza ibihuha mu baturage nakubwira ko nk'aya makuru yari yasohotse agaragaza ko abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ngo bamaze kugeza ingabo zabo muri Nyungwe nabyo ngo byari igihuha nk'uko byanaga bigaragara gusa nuko RDF yo nta kintu irabitangaza gusa niri kenshi rakesho zagenda bumva abantu bagenda bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPL ngo bagiye gutera bakaza gukuraho ubutegetsi bwa FPL nyamara twe tuzi ko mu gihugu cy'u Rwanda nta butegetsi bwitwa FPL bubaho ahubwo mu gihugu cy'u Rwanda harimo amashyaka menshi nka PSD, PR ndetse hakazamo na za nka FPR nayo irimo ndetse tutibagiwe n'amashyaka nka za Green Party bityo rero FPR nayo ni ishyaka ntago ari ubutegetsi FPR ni ishyaka ahubwo usibye ko umukandida cyangwa se uri ku butegetsi akomoka muri iri shyaka rya FPR akaba ari nawe chairman waryo cyangwa se uyu muyobozi w'iri shyaka rya FPR bityo rero batavuga rumwe n'ubutegetsi dore ko batanasobanukiwe ibyo mu gihugu cy'u Rwanda bagenda bagaragaza ko FPR ngariyo ariyo nyirabayazana cyangwa se ngo n'igisirikare cy'u Rwanda cyitwa FPL nyamara tuzi ko igisirikare cy'u Rwanda cyitwa RDF cyangwa se Rwanda Defense Force bivuze ngo urwego rushinzwe kurinda umutekano w'abaturage b'u Rwanda ndetse n'ibyabo rero ikigaragara cyo nuko bakomeje kugenda bikira igitabo agaseka abakorera mu buhungiro bwo hanze y'igihugu cy'u Rwanda bitewe ngo nuko bifuza gufata igihugu cy'u Rwanda nyamara byaramaze kugaragara ko abangaba bose bacitse intege batazifasha cyangwa se batazishoboza kuba bakinjira ku butaka cyangwa se nuko aragize ibenge ku butegetsi ku gihugu cy'u Rwanda
dore ko kandi ibi bibaye mu gihe hamaze igihe kingana n'umwaka n'igice igisirikare cy'u Rwanda cy'RDF gikubise hababaza kikanakwiza imishwaro ingabo cyangwa inyeshyamba za FRN zari zaragerageje guhirahira gutera igice cy'u Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda mu gice cyabweye mu majyepfo y'u Rwanda banyuze muri Nyungwe gusaba bararashwe amasasa atagira ingano bamwe muri bo barapfa abandi barahunga ndetse babona ko bitazanaborohera Perezida Kagame agenda avuga ko nta gihe na rimwe azahagahenge umuntu ari wese uzahirahira guhungabanya umutekano w'u Rwanda bityo rero ibi byose baba bavugiye n'abatangaza hano kuri internet cyangwa se mu buhungiro bw'igihugu cy'u Rwanda izi nambara zo kuri internet ni uburyo bwo kugira ngo bishakire amaronko cyangwa se nabatera inkunga yewe babone n'abagenda babaha amatwi babumve doko ibihugu by'iburayi byo babitegereje naho ubundi nta nambara cyangwa se nta n'icyagikwa cyacitse mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se mu ishyamba rya Nyungwe. Iyi ni Azotivishom, iyo ni Emmanuel Chau, Astro Vista.